Hi the people, reka nze mbereke ukuntu ushobora gushyira iriya foto ubona iba iri kwiyamamaza kuri video y'umuntu yashyizeho, ugasanga nk'ifoto neza rwose iri inyuma ya video itari na nziza pe, ariko ugasanga iyo foto yo irakeye, ariko ukayoberwa uburyo aba yabigenje. Ukora kuri video ubundi ukabona ifoto ihise ivamo, ibyo iyo warebaga ntabe ari byo uhita ubona. Dore abikora gutya: araza hano kuri YouTube, agategereza YouTube igafunguka, ugafungura mega, ubundi ugategereza YouTube yawe igafunguka. Hamara kujyamwo amashusho, ubundi ugahita uza hano kuri kano gafoto bro, ugahita uza hano kuri kano gafoto kawe kaba kari aha hasi mu nguni, hariya mu nguni, warangiza ukagakoraho. Umaze kugakoraho uhita ubona utuntu tumeze gutya, urongera ugakora kuri ka gafoto kano, wamara kugakoraho ugahita ubona utu tuntu, ugahita uza ugakora hano kuri channel yawe, ubundi ugakoraho ugategereza igafunguka. Urategereza igafunguka kugira ngo ubone uko uza gushyiraho ya foto kuri video wamaze kwa uploadinga kuri YouTube, ubundi ugategereza amavideo yawe akaza. Turebe aho turashyira thumbnail, wenda reka tuyishyire kuri iyi video, iyi ya mbere murayibona. Ndaza nyikoreho, ndaza nkore hano kwa tuno tuntuza dutatu, tuno tuntu dutatu turi hano ku ruhande, nkoreho gutya. Uretse, sorry, nze nemure kano kantu. Nimara kudukoraho ndahita nza nkore hano handitse edit, muri kuhabona. Ndangiza mpakore. Ubu ngiye kweditinga iyi video bwa kabiri, nubwo yamaze kugera kuri YouTube, ariko ngiye gushyiraho iyindi cover ku buryo n'uwabona iyo video yahita agira ngo wenda ni video imeze gutyo, agahita yihutira kuyireba. Tegereza bifunguke, nubwo amanetwork ari makeya. Maze gufunguka uhita uza ugakora hano kuri kano kantu, kano gakaramu kari hano hejuru, kampindura ibara kugira ngo mubibone. Uraza ugakora hano kuri kano gakaramu, warangiza ukagakoraho gutya, bahita bagusaba amafoto. Wenda ngewe reka nze mpite nkora hano kuri change of photo, nkoreho, ubundi ntegereze. Ndahita nza nkore hano kuri iyi, wenda urayibona, ubundi nze mpite nkora hano hari done hano hejuru. Nimara kuhakora ya video irahita igira gutya izeho kano kantu, nongere nkore hano kuri save. Ubundi iyo mara kuhakora video yanjye iba igiyeho iriya ntuza, iriya thumbnail cyangwa se iriya foto ubanza kubona. Ubona ko hano bihise bihinduka, ubona ko ya video ihindutse, ariyo yiyi irahindutse. Niba iyi video igufashije, kora kuri like, nurangiza uyisharinge no ku bantu batanu, ubundi ukore na subscribe kugira ngo video nk'izi zitazazigucika. Ciao ciao.